ndabasuhuje mwe mwese mudukurikiye kuri televiziyo Rwanda, mbahaye ikaze muri iki kiganiro cyacu cy'umunsi. Tugiye kuganira ku bigendanye n'uburenganzira bwa muntu. Mu mwaka wa 1994 uburenganzira bwa muntu bwarahonyowe cyane ubwo hakorwaga jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Ariko se ubu hari gukorwa iki kugira ngo ubwo burenganzira bwo kuzongera guhonyorwa, kugira ngo abantu bo kugira ibindi bikorwa bishobora kuba bibangamira uburenganzira bwa muntu? Ese abantu barabisobanukiwe? Ese ingengabitekerezo ishobora kuba ari kimwe nabyo bishobora kubangamira uburenganzira bwa muntu? Akaba ariyo mpamvu muri iki kiganiro twakiriye Mukasine Marie Claire, ni perezida wa komisiyo y'igihugu y'uburenganzira bwa muntu hano mu Rwanda. Tubahaye ikaze. Nakoze cyane. Twakiriye kandi na Dr Joseph Ryarasa, ni umuyobozi wa Never Again. Tubahaye ikaze namwe. Nakoze cyubahiro. Nka komisiyo y'uburenganzira bwa muntu, nk'uko nari mbivuze, mu mwaka wa 1994 rwabaga jenoside yakorewe abatutsi, uburenganzira bwa muntu bwarahonyowe bikomeye. Kugira ngo bifite aho byavuye kugira ngo ibintu bigere hariya abantu bigishwe, ariko se ingengabitekerezo n'uburenganzira bwa muntu hari aho bihurira? Nakoze cyane. Ngira ngo mbere yo gusubiza icyo kibazo nagira ngo mbanze mbwire abadukurikiye bose n'abanyarwanda muri rusange, mbihanganishe cyane cyane abacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi muri iki gihe twibuka ku nshuro ya 28. babwire nti nimukomere twibuke twiyubaka. Ngarutse rero kuri icyo kibazo mwari mumbajije, nk'uko bigaragarira buri wese, muri 1994 jenoside yakorewe abatutsi yabaye ihonyorwa rirengeje kamere ry'uburenganzira bwa muntu. Rero nk'uko mwarimu bibaje muti komisiyo y'igihugu y'uburenganzira bwa muntu, ese ingengabitekerezo ya jenoside hari aho mubona ihurira n'uburenganzira bwa muntu? Icya mbere nagira ngo mbanze mvuge ni uko iyo urebye icyatumye jenoside yakorewe abatutsi ishoboka, ni uko twagize ubuyobozi bubi. Twagize ubuyobozi bubi, ubuyobozi butubahiriza leta igendera ku mategeko, kandi ibyo bifite imvano, bifite inkomoko. Dusubiye inyuma gatoya mu mateka y'igihugu cyacu, ubundi u Rwanda nk'uko rwari rumeze mbere y'umwaduko w'abakoloni, abanyarwanda bari babanye neza, bashyize imbere ubunyarwanda, bafite indangagaciro bubahiriza, hariho kirazira, hari imiyoborere n'imitegekere ihuza abanyarwanda. Abanyarwanda bari basangiye byinshi, basangiye umuco, basangiye ururimi, basangiye no kwemera kwabo. Hari byinshi bibahuza, kandi n'imiyoborere yari iriho icyo gihe igera ku banyarwanda, bafite uburyo bwumvikanywaho, nubwo butari bwanditse. Wenda uyu munsi dufite itegeko nshinga, ariko icyo gihe hariho uburyo bwumvikanywaho n'abanyarwanda bose, uko ubuyobozi bujyaho, uko abantu batozwa indangagaciro mu itorero, uburere bw'abana, ubuyobozi bwegereye abaturage kugera ku nzego zose. Ibyo urwo ni rwo rwari u Rwanda rw'icyo gihe. Ariko aho abakoloni baziye mu gihugu cyacu, baraje baratungurwa mu by'ukuri, kuko baje bafite indi gahunda. Baje, murabizi kiriya gihe babaga bafite icyo bagamije, kwigarurira ibice by'isi no kubivomamo umutungo wabyo. Bageze mu Rwanda rero baratungurwa, bahasanga ubuyobozi batatekerezaga. Bituma noneho bashaka uburyo bashobora kujegeza ubwo buyobozi kugira ngo babwigarurire. Icyo bakoze rero ni ugukora ya politike yo guteranya kugira ngo uyobore. Nibwo haziyemo amacakubiri, bikuzana ariya moko atarabagaho mu Rwanda. Ibyara amoko nyayo y'abanyarwanda babihindura ukundi, bazana Hutu Tutsi, bazana Mabuku,
haziramo n'abamisiyoneri baza nabo bigisha Imana mu buryo bwabo, Imana y'Abanyarwanda, imigenzo Abanyarwanda bari bahuriyeho n'ibindi. Ibyo byose bihinduka ikizira, bihinduka ibipagani, Abanyarwanda bagenda binjirirwa kugeza n'aho murabizi umwami wa gatanu Musinga yagerageje kurezisita kutayoboka, ariko muzi ko icyabaye ari uko bagombye kumujyana muri Kongo, bituma noneho ubuyobozi butangira kuyoboka, sibyo? Butangira kuyoboka, ndetse bigera n'aho muri iriya myaka 59 byagaragaye ko hamaze kuzaho amashyaka menshi. Ubundi ishyaka ubuyobozi bwari buriho bwifuzaga ko nibura u Rwanda rwigenga, habaho ubwigenge, ariko abakoroni ntibabyemera, ahubwo noneho bakoresha agatsiko kari karatangiye, murabizi icyo bise manifeste y'Abahutu, inyandiko yari yaranditswe n'agatsiko k'abantu, noneho bo bafatanya n'ako gatsiko, bafatanya n'abaparmehutu, noneho kugira ngo bahindura ubuyobozi bwari buriho nk'ikibazo cy'Abanyarwanda, kugeza n'aho noneho bakuye ku butegetsi, batangiye no kubica, nibwo ubuhunzi bwatangiye, nibwo ubwo ndihuta, kugeza n'aho ubutegetsi Repubulika ya mbere yagiyeho, iya kabiri, abo bose noneho bashingira uburenganzira bwa muntu naho burimo buhungabana. Urumva kwica abantu no gutera ubwo buhunzi, abantu benshi nibwo batangiye, Abatutsi benshi nibwo batangiye guhunga muri ya myaka 59, kugeza aho hagize ubwigenge muri 62, 63 Abatutsi baricwa, barongera barahunga. Ibyo byarakomeje biraba, ubwo twari tumaze kugera ku butegetsi bwa Kayibanda. Ubutegetsi bwa Kayibanda icyo bwimakaje ni ikintu cyitwa ngo rubanda nyamwinshi. Rubanda nyamwinshi, ubwo ni ukuvuga ngo ayo macakubiri noneho yahawe intebe, ku buryo hari igice cy'Abanyarwanda kitibonaga nk'Abanyarwanda, kitari gifite uburenganzira bungana n'ubw'abandi, cyahohoterwaga ntihagire gikurikira, ntihagire kivugira. Ni ukuvuga ngo ni leta yabikoze mu bushake bwayo, niwo murongo w'imiyoborere wagiyeho, kandi uwo murongo warakomeje mu bihe byayo muri 73. Nanone abana b'abanyeshuri b'Abatutsi birukanwa mu mashuri, bava mu mirimo, barongera barahunga, ndetse hari n'abishwe. Icyo gihe Habyarimana abyuririraho, hakora kudeta, ariko na leta ya Habyarimana nanone yakomeje kujya muri ya ntekerezo y'abakoroni yo kwimakaza amacakubiri, politike y'iringaniza, abantu umuntu akabaza ubwenge agatsinda, ariko ntabe yabona umwanya mu ishuri kubera ngo aba ni benshi, aba ni bake. Ibyo byabaye ikibazo gikomeye cyane, kugeza ubwo iyo politike y'ivangura, hari n'ibindi byagiye biba hagati aho ngaho, wenda ntabwo ndi bujye muri aya mateka maremare, ariko ikigaragara ni uko habayeho leta itagendera ku mategeko, leta idaha uburenganzira abaturage bayo, leta ubundi ishinzwe kurinda ubwo burenganzira, ishinzwe kurengera abaturage, ni nayo yagezeho noneho no kuri karundura yo kwica Abatutsi, gukora jenoside. Ibyo byose kandi byari muri uwo murongo wo gutegura, kugenda itegurwa buhoro buhoro, kugenda abantu bagira iyo myumvire y'uko Umututsi ari we mwanzi w'igihugu. Igihe urugamba rwo kubohora igihugu rwari rutangiye muri 90, ho noneho byarushijeho gukara, ku buryo butaziguye umwanzi w'igihugu aba Umututsi. Kugeza jenoside rero yo muri 94, ibyo byose mu by'ukuri ni ihungabana
n'ihonyorwa ry'uburenganzira bwa muntu. Niyo mpamvu rero komisiyo y'igihugu y'uburenganzira bwa muntu mu nshingano dufite zo kurengera guteza imbere uburenganzira bwa muntu, kuburengera ndetse no kurwanya gukumira ibikorwa byose by'iyicarubozo, ibikorwa bishobora gukorerwa abantu bibabaza umubiri binabatesha agaciro. Ibyo byose twabonye amasura yabyo mu gihe cya jenoside yakorewe Abatutsi. nka Never Again urumva ni ibintu byahereye ku ubwo bacaga umwami birazamuka 59, 73, 94 abantu bigishwa uburenganzira bw'abantu bugenda buhonyorwa, ariko n'ubu tubona ingengabitekerezo. Hakorwa iki cyangwa mubona bihagaze bite kugira ngo ingengabitekerezo idashobora kuzaba ikibazo gishobora gutuma hari uburenganzira bwa muntu niyo yaba buhonyorwa? Murakoze. Munyemere nanjye nihanganishe abarokotse jenoside, nsaba abanyarwanda ko twakomeza kwibuka kugira ngo ibyabaye ntibizongere kuba, aho kandi dukomeze kwibuka tuniyubaka. Icyo navuga ni uko ingengabitekerezo ya jenoside cyangwa ipfobya cyangwa genocide nayo ni stage ya 10 kugira ngo jenoside ibe, ni stages 10. So niyo stage ya nyuma ingengabitekerezo. Ingengabitekerezo hari ingengabitekerezo mu gutegura, aho noneho ingengabitekerezo ubu ngubu dufite n'ihakana n'ipfobya. Ibyo ngibyo biba kubera ikimwaro n'isoni y'uko ubu ngubu tubona na generasiyo itigeze ibona jenoside nabo bari mu ikwiza ry'ingengabitekerezo cyangwa guhakana. Nuko ni ugusibanganya ibimenyetso y'ibyabaye cyangwa y'ibyo ababyeyi babo bakoze. Kurwanya ingengabitekerezo nta kazi ka buri munsi, ntabwo ari ibintu abantu bakwiriye gukora rimwe, ntabwo ari ibintu imiryango cyangwa inzego twakora wenda rimwe, ni akazi kagomba guhoraho. Kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside hari gushyiraho amategeko, hari guhana abashobora kuba banayifite, ariko ikintu nyamukuru ni ukwigisha kugira ngo abantu imitekerereze ihinduke, bagire imitekerereze mizima, bagire imitekerereze bifite values za kimuntu, bagire n'imitekerereze cyangwa n'imikorere yubahiriza bwa burenganzira bwa muntu. Kubera ko ugiye kureba nk'uko President yabisobanuye, abantu barigishijwe kuva aho abakoroni baziye. So ugiye kureba kuva igihe abakoroni baziye n'igihe jenoside yakorewe Abatutsi yo muri 1994, urareba ugasanga hafi haraje nk'imyaka 40. So bivuze iki rero? Muri iyo myaka 40 yose abanyarwanda babaye indoctrinated n'urwango, ku buryo muri 1994 bari bagize kuri level y'urwango kumva ko kwica umututsi ntacyo bivuze. So dukeneye gushyira imbaraga nyinshi mu kwigisha kugira ngo abo bose baba indoctrinated na ideology y'ubwicanyi, na ideology yo kwanga umututsi, na ideology yo kuvuga ko batabana n'abandi kubera ko bameze gutya, kugira ngo nibura iyo ideology ya icike. Ikindi ni uko muri iyo education, muri uko kwigisha, tudakwiriye kwirengagiza kubahiriza bwa burenganzira bwa muntu, kubera ko abayobozi
bava muri sosiyete. Iyo dufite sosiyete izi uburenganzira bwayo, izi uburenganzira bwa muntu, tuba dufite icyizere ko ba bayobozi iyo bagiye muri ya myanya ifata ibyemezo bazaba bafite, bazaba bazi bwa burenganzira bwa muntu. Noneho n'abaturage bayoborwa, mu gihe hari ibyo aba bayobozi bashatse gukora bitajyanye n'amahame y'uburenganzira bwa muntu, bazababwira ngo nimusigeho, si uko nguko ibintu bikwiriye kumera. Icyanyuma ni uko dukwiye gushyira imbaraga nyinshi mu kwigisha urubyiruko rukiri ruto, kugira ngo dukumire ihererekanya ry'ibikomere, ihererekanya ry'urwango cyangwa n'ihererekanya ry'ingengabitekerezo. Kubera ko buri urubyiruko baba bagifite ubwonko buri open. Ni nayo mpamvu ubona abakoroni bakigera mu Rwanda bisayitinze n'abanyarwanda bakiri bato. Iyo usomye za manifesto z'abahutu, ni usanga ari rwa rubyiruko rwari muri za seminari bigishaga. So bivuze ko urubyiruko iyo rwigishije nabi, biroroha cyane kugira ngo rukongeze, rukore nabi cyangwa rukongeze bya bitekerezo bibi. Hari umuntu ahita yibaza hano, ubundi amahame y'uburenganzira bwa muntu ni ayahe, kugira ngo abantu bumve ko nimba arimo aho imbere ingengabitekerezo arimo kwica uburenganzira bwa muntu, hari umuntu uri kubangamira mu kubahiriza ubwo burenganzira bwa muntu. Mbere yo kuvuga n'amahame y'uburenganzira bwa muntu, reka ntange navugana n'ishingiro rusange tuvomamo ubwo burenganzira. Nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi hari ibibazo byinshi cyane, habayeho umwanya wo kongera gusana ibyangiritse, kurwana n'ibibazo byari bihari birenze. Ariko u Rwanda, abanyarwanda, ingabo zari RPF zimaze guhagarika jenoside ndetse no kugarura umutekano mu gihugu, no abantu basubiye mu byabo, impunzi zitahutse, habayeho umwanya wo kongera gutekereza, umwanya wo kongera gutekereza uhagije, gusesengura ibibazo byatumye u Rwanda rushobora kugera aho ngaho. Ayo mateka aremereye, kongera kubaka igihugu kikagira fondasiyo nyayo itanga icyizere cy'uko ibyabaye mu Rwanda bitazongera kubaho ukundi. Muribuka inama zabaye mu Rugwiro muri 1989, aho niho habayeho rwose umwanya mwiza wo kuganira kuri buri kimwe cyose no gutekereza uko u Rwanda rukwiye kongera kubaho, uko abanyarwanda bashobora kongera kubana bashyize imbere ubunyarwanda, kongera kubaka ubumwe bw'abanyarwanda n'ibindi. Rero hanavuye kongera gukora itegeko nshinga bundi bushyashya, hajyaho komisiyo yari ishinzwe kuritegura. Navuga yuko itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ryo muri 2003 ryavuguruwe muri 2015 bwabaye ubwa mbere mu mateka y'u Rwanda abanyarwanda bagira itegeko nshinga bikoreye ubwabo, kuko iyo komisiyo yamaze imyaka 2 yose iganira n'abaturage hirya no hino mu gihugu kugira ngo bamenye n'iki dukeneye, aya mateka yacu tugiye kuyagenza dute, tugiye gushyiraho uhe murongo, ese twebwe turazirikana ibiki, turemera iki, n'izihe ngingo tugiye gushyira mu itegeko nshinga. Ryabaye itegeko nshinga rero rizirikana ayo mateka yose, ari naho nashaka kuvuga nti itegeko nshinga dufite niryo musingi tuvomamo amahame. Hari amahame remezo akuye mu itegeko nshinga. Aya mahame remezo ari mu ngingo ya 10 y'itegeko nshinga, agaruka kuri kongera
kwita ku musingi w'ubumwe n'ubwiyunge, wo kurwanya ivangura iryo ari ryo ryose, wo kurwanya jenoside no gukumira no guhana jenoside n'ingengabitekerezo yayo. Harimo leta igendera ku mategeko, iha buri wese uburenganzira bumwe, iha abanyarwanda bose, abagore abagabo, uburenganzira bungana. Harimo leta igomba kwita ku mibereho y'abanyarwanda, ndetse na leta ishyira imbere demokarasi n'ibitekerezo, kwemera ibitekerezo binyuranye ariko binaganisha ku bwumvikane. Ibyo rero navuga yuko ni naryo itegeko nshinga, ni naryo buriya rifite ingingo kuva ku ngingo ya 12 kugeza ku ngingo ya 41 yaryo, ivuga ku bijyanye n'uburenganzira bwa muntu. Izo ngingo zose noneho rero wenda navuga imwe muri izo ngingo nyiraho, ni ingingo ya 13 ivuga ko leta niyo ishinze kurinda no kurengera ubwo burenganzira bw'umuturage. Urumva rero ya mahame y'uburenganzira bwa muntu yose yagarutse muri izo ngingo. Ubundi amahame y'uburenganzira bwa muntu avuga ko umuntu, kuba uri umuntu byonyine biguhesha uburenganzira. Ntabwo ujya kubusaba, ntabwo ugomba kubwingingira. Kuba uri umuntu byonyine bihita biguha uburenganzira bwawe. Icya kabiri, ubwo burenganzira ntabwo bugabanywa, ntabwo ushobora kuvuga ngo ndaguha ubu ndeke buriya, kuko bugenda bwuzuzanya. Kandi ubwo burenganzira bwa muntu tuvuga, ni ukuvuga ngo nta nubwo butandukanya abantu, ntibusumbanya abantu ngo uvuge ngo wenda uyu nguyu ni iki, uyu ni oya. Waba muto, waba mukuru, waba mukize cyangwa ukennye, ubwo burenganzira ni bumwe ku bantu bose. Rero leta yiyemeje kurengera ubwo burenganzira, nicyo cyatumye mu itegeko nshinga hashyirwaho komisiyo y'igihugu uburenganzira bwa muntu. Ni komisiyo yashyizweho, navuga ko ari ijisho ridahumbya rya leta, rihora rireberera uko ubwo burenganzira bwa muntu bwubahirizwa mu gihugu. Kandi komisiyo y'igihugu uburenganzira bwa muntu yari yaranateganijwe mu masezerano ya Arusha, kubera ko nyine icyatumye umuryango FPR Inkotanyi uhaguruka ugatangiza urugamba rwo kubohora igihugu, hari harimo kuvanaho ubuyobozi butubahiriza, butarangwa no kubahiriza amategeko, buhonyora uburenganzira bwa muntu. Mu bijyanye n'imiyoborere, komisiyo y'igihugu uburenganzira bwa muntu yari yarateganijwe n'icyo gihe. Ni nayo mpamvu yagiyeho mbere y'uko itegeko nshinga rijyaho, kuko yashyizweho muri 1999. Yashyizweho mbere y'uko itegeko nshinga ritorwa n'abanyarwanda. Murumva rero y'uko ayo mahame remezo ari mu murongo w'imiyoborere y'iki gihugu. Uburenganzira bwa muntu ni kimwe mu bintu bikomeye cyane bifasha leta kugendera ku mategeko. Ariko ikindi navuga gikomeye cyane, erega n'icyo gihe amategeko yari ahari. Amategeko amwe yari ahari nubwo atari ameze neza, ariko hari ayashoboraga kurengera abantu, ayarengera uburenganzira bwa none. Se kuki yari ahari bikagenda kuriya? Ni ya miyoborere mibi rero, ni bwa bushake bwa politike, ni ryahererekanya ry'intekerezo ya gikoroni yo gutandukanya abanyarwanda. Iragenda yimakazwa haba muri Repubulika ya mbere, muri Repubulika ya kabiri. Ariko ubudasa dufite muri iki gihe nuko dufite ubuyobozi bufite ubushake bwo kubahiriza uburenganzira bwa muntu. Hatabayeho ubushake, iyi constitution, aya mategeko meza dufite, izi nzego zose zashyizweho, byagenda bikajya muri tiruwari ntibyubahirizwe. Ariko ubushake bukomeye bwa politiki nibwo budasa butandukanya iyo miyoborere yabayeho mbere, ituma ibyo byose binashoboka. Wenda turi bugaruke kuri ikintu cy'ubushake, turebe nka komisiyo icyo mushobora kugikoraho igihe ubushake kuki hariya ubushake butagaragaye hakagaragara ingengabitekerezo. Ariko turakigarukaho mu kanya. Ndashaka kubaza nka Never Again,
ko iyo mubona abantu ku mbuga nkoranyambaga bapfobya, ukabona umuntu wagiye hariya ni umuntu mukuru avuze ibintu bishobora gutuma wa mujene ukiri muto utarabonye jenoside utarageze gute ahita yibaza atari kumenya uyu muntu ari kuvuga ukuri cyangwa se ntabone n'umubwira ukuri nyako, sirito nk'abari abari hanze y'igihugu, nta mpungenge bibatera? ibyo uvuga nibyo, cyane cyane iyo ukurikirana imbuga nkoranyambaga ukareba ibyo abantu bamwe bandika, usanga bishobora kuyobesha abakiri abajene. Ariko mu gihe cyashize wabonaga ko CNLG nayo ubu yagiye muri Minuba umwe, nayo yari irimo ishyira amakuru nyayo, amateka kuri za podcast, Twitter, Facebook, kubera ko urubyiruko rwinshi ruri ku mbuga nkoranyambaga. So mu kurwanya ingengabitekerezo bisaba ko platforms zose abantu bashyiraho amateka nyayo, amakuru nyayo. Ikindi ni uko abantu bakwiriye kwandika, abazi ayo mateka, abanyuze muri ayo mateka mabi yatumye jenoside yakorewe abatutsi iba, bakandika. Ubu ngubu ndibwira ko nibura turimo tugana kuri byo. Hari abajene batangiye kwandika, ngira ngo ejo cyangwa ejo bundi mwari mufite Dimitri. So ibyo bizafasha, biranafasha mu gukumira ya ngengabitekerezo. Ariko noneho n'abajene, kubera ko abajene bo muri iki gihe barasoma, iyo bagiye kuri Google bajyaho bagasanga bya bitabo cyangwa za articles zivuga ukuri, akaba ariho ziriho. Ariko ikindi birasaba ko na leta ivugana n'aba ngaba izi companies zifite izi platforms, yaba Facebook, yaba Twitter, yaba Instagram, kugira ngo nabo batracking abashaka gupostinga ibintu byose bishobora kuganisha ku ngengabitekerezo ya jenoside. Kubera ko abayahudi barabikoze, ntabwo ushobora gupostinga ikintu icyo ari cyo cyose gipfobya Holocaust cyangwa jenoside y'abayahudi. Icyo gihe iyi account barayisiba, cyangwa nawe wabipositinga bakagushakisha. Niba abayahudi barageze aho ngaho kugira ngo izo companies zidafasha gupromotinga semitism cyangwa ipfobya rya jenoside y'abayahudi, natwe nk'abanyarwanda cyane cyane leta ikwiriye gushyiramo imbaraga kwegera izo companies ziraninga izo mbuga nkoranyambaga, kubera ko batabikoze ibintu byose bijya kuri social media ni amasegonda bikaba byakwiye hose. Kandi muri iki gihe ugiye kureba abajene bose n'izo mbuga baba bariho. Nka komisiyo, ubu bushake mwahoze muvuga bwa politike, ko usanga ibintu byose leta bishyizemo imbaraga, yabishyizemo imbaraga birashoboka. Niyo mpamvu na jenoside yashobotse. Nk'iyi miryango, komisiyo y'uburenganzira bwa muntu, Never Again, ko mukora iki kugira ngo leta yigaragaza ko ifite ubushake? Mukora iki kugira ngo nk'uyu muntu ugifite ingengabitekerezo bimuvemo? Hari gukorwa iki? Kugira ngo umuntu ufite ingengabitekerezo imuvemo, hari byinshi bikorwa, kandi bikorwa mu bufatanye bw'inzego. Twebwe nka komisiyo y'igihugu y'uburenganzira bwa muntu dufite uruhare rwacu, ariko hari n'izindi nzego nyinshi, ndetse uturutse hari zagiye zibigiramo uruhare rwinshi. Mu gihe cyashize
hari CNLG, komisiyo y'igihugu yo kurwanya jenoside, komisiyo y'igihugu y'ubumwe n'ubwiyunge, hari komisiyo y'igihugu y'amatora, hari na komisiyo, nubwo izo zombi nari mbanjirize za inshingano zazo zimuriwe muri minisiteri y'ubumwe n'inshingano mboneragihugu z'abanyarwanda, ariko nka komisiyo nk'uko nari nabikomojeho dufite inshingano zo guteza imbere uburenganzira bwa muntu. Ibyo rero tubikora mu rwego rwo kwigisha, gukora ubukangurambaga, kwigisha abantu kumenya uburenganzira bwabo, kumenya n'inshingano. Ntabwo ari uburenganzira gusa, umuntu wese afite n'inshingano, kandi ibyo byose aho tubivoma ni mu mategeko. Twavugaga itegeko nshinga, ariko hari n'andi mategeko menshi yagiye ajyaho. Tuvuge nk'iri tegeko ryo gukumira no guhana ingengabitekerezo ya jenoside n'ibindi bikorwa bijyanye nayo, nayo naryo ni itegeko rishingirwaho ryereka abantu ibyo bemerewe gukora n'ibyo batemerewe. Nk'ibi twavugaga byo ku mbuga nkoranyambaga, ingengabitekerezo ari naho ikorerwa cyane, hariho ababyitiranya n'uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo. Ariko gutanga ibitekerezo ntabwo na gato ushobora gukora ibinyuranye n'itegeko nshinga abanyarwanda bitoreye, bavuga bati muri ya mahame remezo navuze y'uko leta yiyemeje gukumira no kurwanya jenoside no kuyihana aho yaba iri hose, ndetse n'ingengabitekerezo yayo. Kandi ingengabitekerezo irasobanutse mu mategeko y'igihugu. Ntabwo rero wakwitwaza uburenganzira butari bwo, kuko impamvu uvuga ngo butari bwo ni uburenganzira buhabana n'amategeko. Uburenganzira urabufite, gutanga ibitekerezo urabifite, ariko hari aho utarenga ku ngengabitekerezo ya jenoside, kubera ko iryo tegeko turarifite. Ntabwo uzarisanga mu bindi bihugu, kuko ntabwo jenoside yahabaye. Ariko twebwe abanyarwanda twagize akaga ko guhura na jenoside, ntabwo dushaka gusubira muri ayo mateka. Niyo mpamvu rero umuntu wese wakwitwaza ubwo burenganzira akakora ibirenze ibihabanye n'amategeko, byanze bikunze uwo agomba kubibazwa n'amategeko. Twe rero icyo dushishikariza abantu no kumenya ngo mufite uburenganzira, mufite inshingano, kandi uburenganzira tuvuga ntabwo tuvuga ibintu twihimbiye. Uburenganzira tuvuga n'ubwanditse mu mategeko, ubwo twemeranijweho, amategeko mpuzamahanga twasinye nk'igihugu, tuyashyira mu mategeko yacu, amategeko igihugu kigenderaho, ariko n'itegeko rihatsa ayandi, itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda. Ibyo rero bikwiye kumvikana, kandi abanyarwanda bakamenya yuko u Rwanda rwageze habi cyane tutifuza gusubira. Kubikinisha no kubikerensa, ntekereza ko nta munyarwanda n'umwe wagombye kuba byemera, ahubwo twese dufite inshingano yo gushishikariza abana mu miryango, kubigisha amateka nyakuri, kubarinda gukurira muri iyo ngengabitekerezo nk'uko twagiye tuyikomora kuri abo bakoroni, ikagenda ikinjira mu miyoborere kugeza aho jenoside yakorewe abatutsi ibereye. Izo ni inshingano navuga ko zireba buri munyarwanda wese, ariko zikagira n'inzego zirebwa by'umwihariko, harimo na komisiyo y'igihugu y'uburenganzira bwa muntu. Ikindi navuga komisiyo y'igihugu y'uburenganzira bwa muntu ikora ni ukugenzura uko ubwo burenganzira bwa muntu bwubahirizwa hirya no hino mu bice binyuranye by'uburenganzira. Hari n'ibyiciro byihariye tureberamo ubwo burenganzira: abana, bafite ubumuga, abagore. Tujya hirya no hino hari abantu mu magereza badafite ubwo bwisanzure buhagije, mu makasho n'ahandi henshi singiye kuharondora, ariko tukanareba n'ibijyanye no gukumira iyicarubozo n'ibindi bikorwa bishobora kubabaza umubiri cyangwa se bigatesha umuntu agaciro. Ibyo byose rero, izo nshingano dukora n'ubushakashatsi, tukareba uko uburenganzira bwa muntu buhagaze mu gihugu. Ngira ngo mu buri mwaka mujya mubikurikira yuko dutanga raporo mu nteko ishinga amategeko tugaragaza uko uburenganzira bwa muntu buhagaze mu gihugu.
wenda ukiri aho ngaho hari umuntu aribaza uburenganzira bwa muntu, hari uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo. nk'aba bantu bajya ku mbuga nkoranyambaga bakavuga ibihabanye wenda bihabanye n'iri tegeko rihana ingengabitekerezo no mu Rwanda, ariko ugasanga hari kubivugira iryo tegeko ntirihari ni muri ibyo bihugu, kuvuga ati ni uburenganzira bwa muntu, ariko abari hano mu gihugu no hirya no hino bashobora gukurikira ibyo bintu akora. Ibyo bintu bishobora kuzababangamira, yaba ari mwebwe, yaba ari Never Again ndetse n'igihugu muri rusange, ko abo bantu bo bavuga ko ari uburenganzira bwabo bwo kuvuga, ariko bakaba barimo bangamira uburenganzira bwa muntu hano n'itegeko ryashyizweho. ngira ngo nk'uko Dr Joseph yari yabikomojeho, dufite muri iki gihe iri koranabuhanga nyine ryazanye, navuga byinshi, harimo ibyiza byinshi, ariko harimo n'ababyifashisha gukora ibitari byiza, kandi noneho byarenze imipaka. Rero ni urugamba rutoroshye mu by'ukuri, ni urugamba rutoroshye, ariko hari byinshi binakorwa. Nk'ubu ngubu murabizi ko hari ibihugu byagiye noneho bishyiraho amategeko yo gukurikirana abakora ibyo bikorwa byo gupfobya no guhakana jenoside yakorewe Abatutsi. Hakozwe akazi kenshi kugeza ubwo noneho umuryango w'abibumbye wabyemeje utyo yuko mu Rwanda hakozwe jenoside yakorewe Abatutsi. Hari benshi bari bakigerageza kubihakana, ariko ibihugu byinshi byarabyumvise. Ubu rero urugamba ruriho ni urwo gukomeza kuganira n'ibihugu ku nzego zitandukanye, ari inzego zishinga amategeko, ari n'izindi nzego, kugira ngo bumve uburemere bwo gushyiraho amategeko mu bihugu byabo ashobora gukurikirana bene abantu. Mwarabibonye ko aho ayo mategeko ari, bagiye bakurikirana n'abakoze jenoside yakorewe Abatutsi, babacira imanza, ariko hari ahandi iyo ntera itaragerwaho. Rero ni akazi gakomeye ko gukurikirana. Ikindi nk'uko Dr Joseph yarabivuze, buriya ziriya mbuga nkoranyambaga na ba nyirazo nabo bafite guidelines, bafite ibyo bagomba kubahiriza. Mu by'ukuri ntabwo bakagombye kuba bemerera abantu kuzikoresha mu kugaba za disikuru z'urwango, imvugo zibiba urwango n'amacakubiri aho ariho hose. Rero iyo nayo navuga ko ari iyindi ntera tugomba gushyiramo imbaraga, tukaganira n'izo nzego kugira ngo abantu bazikoresha mu buryo butari bwo, mu buryo bwo gupfobya no guhakana jenoside yakorewe Abatutsi, kuko buri gihugu cyose gifite inshingano zo gukurikirana bene abo bantu, ariko inzira zo kubikora bamwe ntibarazitunganya. Nicyo rero twifuzaho yuko nk'igihugu izo nzira zose zitunganywe, amategeko ajyeho, n'abo ngabo bakomeza, hari n'ababikora bakihisha ntibigaragaze, ariko mu by'ukuri nabo bageraho bakamenyekana. Ntekereza rero yuko niyo mpamvu tuvuga tuti iki cyiciro turimo ni urugamba rukomeye rwo guhangana n'ingengabitekerezo ya jenoside n'ipfobya n'ihakana ryayo, kubera ko muri za etape za jenoside iyi etape turiho irakomeye cyane kandi imara igihe, kugeza igihe abantu, kuko n'izindi ngorane ni uko abakoze jenoside iyo ngengabitekerezo bayishyize no mu batoya, abatoya ugasanga nabo bayobotse. Aho rero niho urugamba rukomereye. Niyo mpamvu urubyiruko rwacu narwo rukwiye kujya no kuri izo mbuga nkoranyambaga rukanyomoza, tukagaragaza ukuri kose, kandi twese dufatanije. Ariko wenda umuntu wabivuze gutya ashobora kumva ko wenda ingengabitekerezo yazamutse cyane, wenda nka Never Again ashobora kudufasha. Mubibona mute ibimaze gukorwa? Hari ntambwe bimaze gutuma abantu bagera ku rundi rwego rwo kurwanya ingengabitekerezo? navuga ko buri ikintu kijyanye n'ingengabitekerezo nk'uko nabivuze ni intambara abantu baba bagomba guhora barwana. Icyambere navuga ni uko niba leta yaragerageje yashyizemo imbaraga, nk'ubu narakurikiraga na mesaje zavaga mu bindi bihugu, wasanga nibura ntago usibye ibihugu bimwe
cyitwara nk'aho bikomeye ku isi ariko ibihugu byinshi n'imiryango mpuzamahanga jenoside barayita uko ikwiriye kuba jenoside yakorewe abatutsi. Icyo ni ikintu cya mbere. Ikindi ni uko of course jenoside ni icyaha ndengakamere. Nta muntu n'umwe ushaka kujya yagahagarara akavuga ko yakoze jenoside. Ni nayo mpamvu bamwe mu babyeyi cyangwa mu bavandimwe babo ngabo bayikoze bagerageza kubwira urubyiruko. Ariko ikindi icyo leta yakoze ni diaspora. Ngira ngo muri ku rubanza rwari mu Bufaransa ejo bundi aho ngira ngo abanyarwanda bafatanyije na Ibuka yo mu Bufaransa aho bareze umunyamakuru wapfobyaga jenoside yakorewe abatutsi. So nibwira ko ntabwo navuga ko bikabije cyane ariko nabwo ntabwo bisaba ko dukwiriye kurekera aho ngaho. Ahubwo za ambasade zacu ziri mu biriya bihugu ntibakwiriye muri diplomasi bakora bakwiriye no kurwanya uwashaka wese gupfobya jenoside yakorewe abatutsi, kubera ko nk'uko nabivuze nta gihugu na kimwe gishobora kwihanganira umuntu ushaka gupfobya jenoside y'abayahudi. So kubera iki ho nta muntu ushaka kubyuka ngo abikore. Muri Canada muri 2005 bohereje nyango witwa Nifude mu Budage bamukira urubanza kubera ko yashatse gupfobya jenoside y'abayahudi. No mu Faransa nyango muri 1997. Ejo bundi muri Amerika hari umudamu w'umuryango ukina amafilime washatse kuzana ibintu bya kurezona ibijyanye na jenoside Holocaust. Nyane mu mezi nka3 ashize televiziyo yaramwirukanye nawe asaba kandi akomeye. Ni umudamu w'umwirabura. So bivuze iki ko akenshi za leta nizo zituma izindi leta zikora ibikwiriye gukorwa. So niyo mpamvu bavuga ngo ambasade zacu ziri mu mahanga mu kazi bakora ka buri munsi nuko badakwiriye bakwiriye gukorana n'izo leta kugira ngo bafatanye mu kurwanya uwo ari we wese washaka kuzana ingengabitekerezo ya jenoside. Na n'ibyo by'uburenganzira bwo freedom of expression, freedom of speech, article 19 munuza sub article C ivuga ko nubwo umuntu wese afite uburenganzira bwo kuvuga icyo ashatse ibitekerezo ariko urasabwa kwirinda ibyatuma abantu basubiranamo cyangwa habaho akaduruvayo. Nuko abantu basoma article 19 ako nibasese ngo bajye hasi basome izindi sub articles ziyunganira. So birasobanutse neza ariko 19 subsection C ko banasaba ko n'abanyapolitiki basabwa kwirinda imvugo ishobora gutuma abantu basubiranamo cyangwa iteza amakimbirane. So nuko gusa abantu bashaka gukeka ko u Rwanda ari igihugu gikennye bakemerera wenda abanyarwanda bafite ingengabitekerezo kuvuga ibyo bishakiye. Ariko nk'uko ibihugu byakoze commitment kurwanya uwo wese ushobora gupfobya jenoside y'abayahudi, ni nayo mpamvu bakwiriye nabo kurwanya uwo wese wagerageza gupfobya jenoside yakorewe abatutsi. Kugeza ubu se nka komisiyo y'uburenganzira bwa muntu imbogamizi mubonamo mu kubahiriza uburenganzira bwa muntu
ni izihe kugeza ubu mu Rwanda, cyane cyane dufatiye kuri ibi bihe turi mu byo kwibuka? yakoze imbogamizi tubona imwe niyo twaganiragaho ubu ngubu, ijyanye n'ingengabitekerezo ya jenoside, cyane cyane ikorerwa hariya kuri ziriya mbuga nkoranyambaga. Tubona ko kiriya ni imbogamizi, kubera ko hano mu Rwanda uko umwaka ushira n'ukundi utaha, ngira ngo ari RIB igenda igaragaza imibare y'abantu bagiye bakurikiranwa kuri ibi byaha by'ingengabitekerezo ya jenoside, usanga bigenda bigabanuka. Hano rero nubwo bigihari bike, nabwo tugomba gukomeza kwigisha. Tugomba gukomeza kwigisha kugira ngo tuzagere ahantu tutabona n'umuntu n'umwe ujya muri iyo mikorere n'ibikorwa bijyanye no gupfobya cyangwa se guhakana jenoside cyangwa ingengabitekerezo yayo. Aho ngaho rero cyane cyane muri ibi bihe turimo, tubona ko iyo ariyo mbogamizi ijyanye n'ingengabitekerezo ya jenoside ikigaragara hano mu buryo budahambaye, bugenda bugabanuka ariko nyine bugomba gushira. Noneho no kuri izo mbuga nkoranyambaga cyane cyane hanini binakorwa n'abantu bari hanze. Ibyo rero ingamba zimwe twazivugaga twazikomojeho. Ikindi tubona ni uko muri iki gihe hari ingaruka za jenoside zageze ku bantu, turacyahangana nazo. Abantu baracyafite ihungabana, abantu cyane cyane muri iki gihe cyo kwibuka dukeneye gukomeza gufatanya. Leta yakoze byinshi, ishyiraho gahunda zitandukanye kugira ngo duhere no ku kigega farge cyariho cyo gufasha abacitse ku icumu batishoboye. Ni ikigega cyagiyeho mu ikubitiro, cyakoze akazi gakomeye, ariko nyine ni leta icishije muri icyo kigega. Abagiye bavuzwa, bagiye bubakirwa, bagiye uko yagiye iriha amashuri, abana bakiga, ariko nanone ntabwo twavuga ko turagera aho twifuza 100%, ariko ibyo byose bibyubakira ku bushobozi. Rero bisaba ko abantu babyumva, uko bagaragaje umutima udasanzwe wo kwihangana, wo kubabarira, no gukomeza kugira izo mbaraga. Kandi nzi ko benshi rwose bariyubatse, abanyarwanda benshi bariyubatse, ariko iyo twibuka ntabwo bireba abacitse ku icumu gusa, birareba n'inshingano za buri munyarwanda wese. Nabikomejeho mu itegeko nshinga. Buriya mu itegeko nshinga, mu irangashingiro harimo ibintu bikomeye cyane abanyarwanda bazirikana, ngo twebwe abanyarwanda tuzirikana ko jenoside yakorewe abatutsi hagapfa abantu barenga miliyoni. Urumva, ibyo ni iby'abanyarwanda bose, twebwe abanyarwanda tuzirikana. Hanyuma twamara kubizirikana tukiyemeza kugira igihugu cyubakiye, tukemera ko tunemera yuko amahoro, umutekano, urumva, n'ubumwe bw'abanyarwanda ari ryo shingiro y'iterambere. Icyo ni ikintu tuzirikana. Noneho tukiyemeza rero, tukiyemeza. Mu byo twagiye twiyemeza rero harimo kurwanya jenoside n'ingengabitekerezo yayo, ndetse no kuyihana birumvikana. Harimo kugira leta igendera ku mategeko yubahiriza bwa burenganzira bwose narondoye. Urumva, harimo kugira leta iharanira ubumwe bw'abanyarwanda. Ibyo byose rero birareba buri munyarwanda wese, ntabwo bireba igice cy'abanyarwanda, kubera yuko ari byo twiyemeje nk'abanyarwanda, tubyumvikanaho, tubishyira mu itegeko nshinga, naho tuvoma izi gahunda zose. Ntabwo ari impanuka, ntabwo ari iki, ibyo byose byakozwe kubera aya mateka twabayemo,
niyo mpamvu rero buri munyarwanda aho ari akwiye kubigira inshingano ze. Ndatekereza ko nta munyarwanda n'umwe jenoside yakorewe abatutsi itagizeho ingaruka. N'uwishe byamugizeho ingaruka, nawe naho ari cyangwa se n'ibyamubayeho, no kuba muri sosiyete yumva yaragize icyo cyasha. Izo ni ingaruka rero. Twese rero tugomba gufatanya kugira ngo twongere twubake ubwo bumwe bw'abanyarwanda, dushyire imbere ndi umunyarwanda. Gahunda ya ndi umunyarwanda ni gahunda ikomeye kandi nziza kandi ikiza, ikosora n'ibyo byose by'ayo mateka mabi twanyuzemo. Buri munyarwanda rero iyo myumvire nyine iracyafite urugendo. Niho warumaje uti imbogamizi, sinabyita imbogamizi ariko nta handi hantu tutaragera ku buryo buzuye. Ese ku bigendanye wenda na nave igenda icyo babivugaho ku bigendanye nuko hari abahabwa ubutabera, ubu ngubu hari ibihugu tubona byohereza abakoze ibyaha hano mu Rwanda, hari ibiri kuburanisha abantu. Ibyo byo nabyo mubibonamo nko guha uburenganzira, kubahiriza uburenganzira bwa muntu kugira ngo umuntu ahabwe ubutabera? Nava igene wenda yagira icyo kivuga, wenda reka banze nanjye ndamuzuza. Ikintu cya mbere ni uko ngira ngo leta igomba kuba yarandikiye ibihugu bitandukanye bibasaba hafi gukurikirana hafi abantu barenga 1,100 n'abandi. Hari bimwe bihugu nka Amerika, Canada, ngira ngo Ubufaransa, Suwede, aho bagiye hari bamwe bohereje, hari bamwe bagiye bohereza abacamanza kugira ngo baze bakurikirane bashake ibimenyetso. Icya mbere ibyo bihugu bikora birimo biruza commitments bakoze mu gihe muri convention ya muri 1948 igihe tariki 9 Desemba igihe ibihugu byiyemezaga ko bizarwanya bikanakumira jenoside. Kuko ni ukuzuza commitment ibihugu byakoze ko jenoside y'abajuifu irangije kuba, ibihugu byiyemeje ko bidakwiriye kwemera ko jenoside yongera kubaho ukundi. Iki kintu cya mbere navuga ko ni ukuzuza ubwo bariho buzuza inshingano biyemeje jenoside y'abajuifu imaze kuba. Icya kabiri nibyo ni iyubahiriza ry'uburenganzira bwa muntu, kubera ko umuntu wakoze jenoside aba akwiriye guhanwa, yuko uwarokotse aba akwiriye kubona ubutabera. So navuga ko yuko gucira abantu imanza nabyo ni biri muri bya bindi bifasha ibihugu kugira ngo bigendere ku mategeko. N'impamvu jenoside n'ibindi byaha biba nuko ibihugu biba bitagerageje gukora uko bishoboye kugira ngo habeho iyubahirizwa ry'amategeko no kugendera amategeko. Urakoze cyane. Sinzi bari cyo mwongeraho kugira ngo tugane ku musozo. Icyo nongeragaho gusa nuko urwo rugero waruvuze biri mu bujyanye n'uburenganzira ku butabera no guca umuco wo kudahana. Yego. Ibyo byose rero nabyo byubakiye ku uburenganzira ku butabera. Uwahanwe uwakoze icyaha agomba guhanwa, kandi guhanwa ni no kugira ngo n'icyo gihano nacyo kikarangizwa, kuko hari n'abaciriwe imanza bakidegembye nabo batararangiza ibihano byabo. Ibyo rero nayo ni ikindi ni iyindi ntambwe ikeneye guterwa. Murakoze cyane. Reka tubaraha rero duhinira ikiganiro cyacu. Mbashimire mwese twari turi kumwe, mwari mudukurikiye.
ako by'umwihariko nshimire Mukasine Marie Claire Presidente wa Komisiyo y'Igihugu y'Uburenganzira bwa Muntu, turabashimiye cyane. murakoze cyane. Dushimire kandi na Dr Ryarasa Joseph, ni umuyobozi wa Never Again, turagushimiye cyane namwe. murakoze. Nge wari uyoboye iki kiganiro ndi Bonaventure Cyubahiro, reka mbifuriza kugira ibihe byiza.